Uyu munsi reka duteka n'indagara benshi bita Zanzibar. Ziraryoha, zuje intungamubiri kandi ntizibyibushye. Murabona ko byaba biryoshye cyane ku buryo narishije intoki. Reka mbere ku kuntu nabitetse. Turakata karoti mu duce dutoya, tuzishyire ku ruhande. Dukate n'igitunguru mu duce duto nacyo tugishyire ku ruhande. Hanyuma turabikarangana mu tuvuta dukeya nka gutyo n'umuriro mukeya. Mu gihe biri gushya turabikaranga iminota 5 tube dukata tungurusumu. Hano ngaha tungurusumu ushatse wazisekura nta kibazo, cyangwa se ukazirapa ukazishyiramo tukabivanga nk'abashefu. Gusa utazi kuvanga gutya nyine washyiramo akamamiyo gasanzwe nta ribi. Hanyuma duhata inyanya nazo turazikata nka gutyo mu duce duto, nazo tuzishyiramo. Turabiteka nk'iminota 8. Mu gihe turi kubiteka twafashe zandagara tuzoza mu mazi ashyushye, tuzikuramo tuzikaranga mu mavuta make nka gutyo. Turazikarangamo iminota 5. Hanyuma iminota 5 yashira tukazivanga muri za mboga. Turashyiramo umunyu kuko nta munyu twari twashyizemo, tugashyiramo na tomato paste. Dushyiramo n'ubunyobwa bw'ifu nk'amagarama 90. Dushyiramo igikombe cy'amazi. Hanyuma turabivanga nka gutya, turabireka birashya nk'iminota 20. Tubona gushyiramo ibirungo by'ifu. Hano nashyizemo curry powder na magi. Ndabireka birashya. Urabona ko bisa neza, biraryoshye. Niba utarakora follow yikore, like, share, dukomeze twigane guteka. Mugira ibihe byiza.